Kristo Yesu akuzwe. Turi kwa gatanu tariki ya cyenda ukwezi kwa cumi bibiri na makumyabiri. Turahimbaza abatagatifu Dionisio, Yohani Leonardi na Sara. Abizihiza abo batagatifu mbifurije umunsi mwiza. Amasomo atagatifu aratwereka ko kwemera Yesu, kwemera Imana bijyana no kubaho ukaba mushya kandi ugahinduka ikimenyetso. Ariko iyo nzira ntabwo yoroshye. Abatubanjirije abakurambere bacu ntabwo byaboroheye, ariko ibikomeye birashoboka iyo umuntu ari kumwe n'Imana. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo mu ibaruwa Pawulo Mutasifu yandikiye Abanyagalati, umutwe wa gatatu umurongo wa gatandatu kugeza ku cumi na kane. Bavandimwe, nk'uko Aburahamu yemeye Uhoraho bigatuma aba intungane, mu bimenye rero abemera nibo bana ba Aburahamu. Twese dushimishwa no kwiyitirira ko turi abantu b'Imana, ko turi abana b'Imana. Ndetse muri iki gihe hari n'abiha amatitre y'ibyo bari by'imbere y'Imana, nk'aho ari twebwe tubyiha. Ndi umukozi w'Imana, ndi intumwa y'Imana, kubyiyita biroroshye. Ariko ijambo ryo natubwiye ngo abemera Uhoraho kandi bakaba intungane. Ese ugiye kwita umukozi w'Imana cyangwa umwana w'Imana cyangwa inshuti y'Imana, ureba niba uri intungane cyangwa ni ukubivuga gusa? Ubutungane ntabwo ari amagambo, ni ubuzima. Aburahamu rero afite uko yabayeho byamuhesheje ubutungane. Ijambo ryo natubwira ngo yaremeye, kandi yemeye n'ibidashoboka, yemeye ibikomeye. Kubera uko yemeye, niyo mpamvu yabaye umubyeyi w'abemera Imana bose. Iri jambo ryatumye nibaza ngo ese ni iki dukora, ni iki ngiye nkora kugira ngo abandi banyeshe umukiro? Kuko hari igihe ubaho ugategereza ibyo abandi bakora, wowe ukarambya ntugire icyo ukora, mbese ukabona mu by'ukuri ntacyo ufasha abandi. Ariko Aburahamu kubera ukwemera kwe yabaye umubyeyi. Yahe ijambo rivuga ngo imiryango yose y'isi izamuherwamo umugisha. Muvandimwe, uyu munsi nawe ndagusaba ngo ube umugisha. Ube umugisha mu rugo rwawe, ube umugisha mu bo mubana, mu bo mukorana, ube umugisha mu nzira, ube umugisha mu bitekerezo, ube umugisha mu bikorwa. Ni ukuri hagira abantu bishima kuko bagufite. Bityo rero abemera bahabwa umugisha hamwe na Aburahamu w'umwemezi. Naho abitwaza ibikorwa by'amategeko bikururira umuvumo, kuko byanditswe ngo arakaba ikivume utuzuza ibyanditswe byose mu gitabo cy'amategeko. Turabizi neza ntabwo amategeko yonyine yadukiza. Yesu Kristo yaje muri iyi si kugira ngo yuzuze amategeko. Rero gukurikiza amategeko byonyine ntabwo byaguha ubutungane, kuko ushobora kuyakurikiza udafite umutima, ushobora kuyakurikiza udafite urukundo, ushobora kuyakurikiza utabanira abandi neza, ushobora kuyakurikiza umutima wawe wuzuye inabi. Nta muntu n'umwe rero waba intungane abikesha amategeko, kuko intungane izabeshwaho n'ukwemera. Muri iki gihe abantu benshi bava ku Mana. Yesu Kristo twibuke igihe yahindukiranaga abigishwa be, yari amaze kwigisha ko ari umugati w'ubuzima, ngo abantu bamwe bararebana baravuga bati ibintu ntabwo twabasha kubyumva, reka dukuremo akacu karenge. Yesu Kristo ahindukira abigishwa arababwira ati namwe se murashaka kwigendera? Petero ati nyagasani twagusiga tugasanga ndi wundi. Icyampa nawe nubwo wahura n'ibigeragezo, nubwo wahura n'abaguhemukira, nubwo wahura n'ingorane z'ubuzima, z'ubukene, z'indwara, nawe ukavuga nka Petero uti nyagasani nagusiga ngasanga ndi wundi, ko ari wowe buzima bwanjye.
ubwo buzima rero buva mu kwemera, tukemera Imana tutayemera kubera ko tuyikeneyeho ikintu runaka, tutayemera kubera ko nta kibazo dufite, ahubwo tukayemera muri byose. Naba ndwaye, naba nishimye, naba mbabaye, naba mfite ibibazo, naba mfite ibyishimo, nkamenya ko iyo Mana ngomba kuyemera kandi nkaba umuhamya w'ukwemera kwanjye. Umuhamya w'ukwemera kwawe. Shikama mu kwemera kwawe. Erega hari abantu bagukikije bakeneye kubona urumuri. Hari abantu bagukikije bakeneye kubona Imana. Hari abantu bagukikije bakeneye kukureberaho kugira ngo nabo bahaguruke, kuko yenda uyu munsi bakambakamba cyangwa baryamye. Yesu anyuze muri wowe arashaka guhagurutsa benshi. Banza rero nawe ubeho kugira ngo uzabone icyo utanga, kuko turabizi nta watanga icyo adafite. Ubutungane bwa Aburahamu bwamuhesheje umugisha wo kuba se wabemera. Nawe ushobora kuba igisubizo ahuri kandi ugatuma abandi bamererwa neza. Si amategeko azabigufashamo, ahubwo ni ukwemera Nyagasani kandi ukarangwa n'ubutungane bw'umutima mbere yo kwigaragaza imbere y'abantu. Intungane itungwa n'ukwemera. Kristo rero yaradukijije umuvumo w'amategeko kandi adusesekazaho umugisha we. Kuva kuri Aburahamu kugeza kuri Kristo turi abanyamugisha bavandimwe. Muze twiyegurire Imana buri munsi, tuyoborwe na Roho w'Imana twasezeranijwe, maze imitima yacu ibereho Nyagasani. Turazirikana kandi Zaburi 111, Uhoraho yibuka iteka isezerano rye. Imana yacu ni Imana itibagirwa. Naho Ivanjili ya Luka umutwe wa 11 umurongo wa 15 kugeza kuri 26, ngo muri icyo gihe Yesu amaze kwirukana roho mbi, maze abantu bamwe baravuga bati, Belizebuli umutware wa roho mbi niwe yirukanisha roho mbi. Munyarwanda yaravuze ati, uwanze kuvugwa yanze no kuvuka. Mutekereze Yesu, urukundo rwe, ineza ye. Ibiri ratubwira ngo aho yanyuraga hose yagiraga neza, none baramwita Belizebuli, bati ni umutware wa Belizebuli. Bavandimwe, hari igihe abantu bata umutwe, hari igihe nawe ubwawe uta umutwe ngo kanaka yamvuze, ngo kanaka yansebeje, ukarara udasinziriye, ukabura amahoro, ukarara utariye, umushiha ukagufata. Yewe, ubuse uzaburuta Yesu? Yesu baramuvuze, yari Imana. We noneho yari n'umuziranenge, nta cyaha yakoze. Mutekereze rero ko bamwita umutware wa Sekibi. Ni ukuvuga rero bavandimwe, ibintu byose bikugeraho, ntacyo Yesu atanyuzemo, nta na kimwe. Niyo mpamvu nta na kimwe dukwiye no kwitwaza. Kuvugwa nabi yavuzwe nabi, gutukwa yaratuzwe, gukubitwa yarakubizwe, kwangwa yaranzwe. Ariko muri ibyo byose ntago Yesu yigeze aba ikibazo, ntago Yesu yigeze acika intege, ntago Yesu yigeze areba umuntu ngo amwitiranye n'icyaha cye, ntago Yesu yigeze yumva ibibi biva ku bandi bimugiraho ingaruka ngo ahinduke kubera ibyo yumvise cyangwa ibyo yabonye. Yakomeje kugira ubwigenge bwo kuba mwiza. Muvandimwe, ndakwifuriza nawe guhora uri mwiza. Ntuzahindurwe n'abakuvuga nabi, ntuzahindurwe n'abagutoteza, ntuzahindurwe n'abagutuka, ntuzahindurwe n'abakugambanira, ntuzahindurwe n'abakufata nabi, ntuzahindurwe n'inabi yose wahurira nayo mu nzira. Witaye ku by'abantu wava mu nzira nziza nta mpamvu. Yesu rero abandi nabo ngo bamusaba ibimenyetso, ikimenyetso kivuye mu ijuru, ariko bamwinja. Murumva environment yari ikikije Yesu. Ariko Yesu ngo amenye ibyo batekereza, arababwira ati, ingoma y'ibyaye mama harirarimbuka,
n'amazu ya yose akagwirirana. Yesu ni umunyakuri, n'igihe akikijwe n'abatamwumva ababwira ukuri akikomereza. Muvandimwe, nawe baho mukuri, ukore ibyiza utananirwa na rimwe, kandi abo bose ineza barayibona ibageraho umunsi umwe Imana izahindura imitima yabo. Nyagasani Yesu rero aradusaba gukomeza inzira twatangiye, inzira y'ubutungane, inzira y'urukundo, kandi tukamenya ko tutazahindura abantu. Hari abantu rwose bavuga ibyo bashatse, bakora ibyo bashatse, birengagije urukundo, birengagije Imana. Ntabwo rero kubitura inabi cyangwa gusa nabo cyangwa kubatuka nk'uko badututse ntacyo bimaze. Ntacyo bimaze. Yesu ati, ariko rero niba ari urutoki rw'Imana nirukanisha roho mbi, nuko ingoma y'Imana yabagezemo. Imana yabagezemo ahubwo ntimwayimenye. Iyo umuntu w'umunyamaboko kandi ufite intwaro arinze urugo rwe, ibyo biba ari amahoro. Ariko iyo haje umurusha amaboko akamutsinda, akamwambura intwaro yari yiringiye, amunyaga ibye akabigabira utari akabigaba. Utari kumwe nanjye abandwanya, n'utarunda hamwe nanjye abanyanyagiza. Bavandimwe, reka tube mu ruhande rwa Yesu. Ntuzarwanye Yesu, ntuzarwanye Imana, kuko nurwanye Imana uzatsindwa kandi ubure byose. Iyo roho mbi ivuye mu muntu ibungira ahantu hagasi ishaka uburuhukiro maze ikabubura, nuko ikibwira iti nsubiye mu nzu yanjye navuyemo. Yahagera igasanga ikubuye iteguye, nuko ikagenda izana roho mbi zindindwi ziyitambukije ubugome zikaza zikatura, nuko imereye ya nyuma y'uwo muntu ikarushaho kuba umwaku. Nudasenyera roho mbi izazana izindi ziguturemo maze uhinduke ingoro yayo. Mureke dusenyere sekibi, kandi nta n'undi wabidufashamo usibye Nyagasani. Nyagasani, dukingure ubuzima bwacu, yinjiremo ahakora isuku, ibitamunogeye abyirukane, ibikomeye byatunaniye azabidushoboza maze tumurangamire. Buriya gukorera Imana buri munsi ni uguhamagara Yesu, kuko twe turi abanyantege nke, ariko ibyo tudashobora Imana irabishobora. Umurimo wa Yesu wa mbere ni ugukiza umuntu. Emerera rero Nyagasani agukize, akuvane ku izima, yirukane roho mbi zose zigutuyemo, kandi aguhe kuba umunyamahoro no kugabira abandi amahoro. Uyu munsi unitoze kutavuga abandi nabi, unitoze kuba umugisha w'abandi, kugira ngo ijambo ryawe ribe ijambo ry'amahoro. Kuko kimwe mu bintu biducumuza gikomeye ni amagambo. Yesu yavuzwe nabi ariko akomeza gukunda bose, ushyizemo nabo bamuvugaga nabi, mu bo yapfiriye nabo bari barimo. Natwe urwo rukundo rwe yatugaragarije akagera no ku musaraba arudutoze, maze ahari nabi hose muri twe tuhasimbuza urwo rukundo, kandi tuba abantu batanga ineza n'umugisha. Imana y'amahoro ibane nawe, kandi umugisha wayo uguhoreho urakabaho.